Mana yo kwizerwa, Mana y'ubuntu bwinshi, tuzamuye icyubahiro cyawe muri aya manywa y'uyu munsi. Tugushimiye umwanya mwiza uduhaye Mana wo kuba imbere yawe kugira ngo tuganire ubutumwa bwiza ubwo wohereje mu isi nk'umucyo utuvira, ubwo wohereje mu isi nk'ibyo kurya by'ubugingo, ubwo wohereje mu isi nk'umuti uvura indwara zitari zimwe ariko cyane cyane zo mu buryo bw'umwuka. Turakuraritse ngo ubane natwe, dufashe mu ijambo ryawe, umwanya wose turi buganire umwuka wera tuyobore, kuko turi abantu iteka turi abanyantege nke, ariko Pawulo yaravuze ngo dushobozwa na Kristo uzuduhereza imbaraga. Turagushimiye kuri uwo mwanya mwiza, turasabira ijambo ryawe, turasabira abarivuga ari twe tugiye kurivuga ubwacu, turasabira abaryumva n'abaryakira ijambo ry'Imana kuko rigira imbaraga hejuru y'umuntu uwo ari we wese. Imitima uyikingure iryakirane ubwuzu n'ibyishimo byinshi, ndetse rigeza abantu ku rugero rukwiye. Mu izina rya Yesu turasenze, amen. Mbere dutangije dushima Imana y'ubuntu ituboneye umwanya mwiza wo kuba imbere yayo, umwanya mwiza wo kuganira ijambo ryayo, umwanya mwiza wo kumva ijambo ryayo. Rero ibihe byose tubona tubihabwa n'Imana, tubibonye nicyo gituma tugomba gushima Imana tukayishyira ku mwanya wa mbere. Ubwa kabiri ndashimira umunyamakuru w'iyobokamana Mahirwe, turi kumwe ibi bintu babigiramo uruhare rwo gukomeza gushaka ukuntu abantu bagezwaho ubutumwa. Dushimira n'Imana yatanze ubwenge n'ubuhanga bukomeye, ubwo rero abantu bakaganira batari kumwe ariko bakabana muri ubwo buryo. Ibyo nabyo rero Imana yabidukoreye, turayishimiye. Dushimiye n'umugaragu wayo nyine wihaye uwo mutwaro, tumusabira umugisha w'Imana, Imana ikomeze kumufasha. Ubundi dushimiye abantu bose turi kumwe aha kuri iri koranabuhanga bashobora kubyumva, ndetse n'abatarabigiramo uruhare baze babikora, kuko nta bundi buryo dufite bw'abantu guhura no kwegerana ukuye kuba ari aha ngaha hasigaye havugirwa ubutumwa. Abari ku migabane yose turabakiriye, abashobora kwakira ijambo ry'Imana, Imana y'ubuntu ibaduhera umugisha mu izina rya Yesu, kandi turabasuhuje kandi turabishimiye kandi turabakiriye n'impundu n'ishyi. Kuboko kw'Imana ya Isiraheli kubabeho, kandi Imana ikingura imitima yacu twese, uhereye kuri njye ugiye kuvuga ubutumwa bwiza, dusangira imigisha n'ababwumva. Imana y'ubuntu ibahereza umugisha, amen. Twatekereje ko tuzaganira ijambo ry'Imana gukurikirana n'ibihe turimo. Turi mu bihe bigoye, mu bihe by'imperuka, mu bihe abantu bahagaritse imitima, mu gihe abantu bibaza ejo uko bazaba bameze, mu gihe abantu bari mu buhunzi, mu gihe abantu bafite inzara, mu gihe abantu bapfusha, mu gihe abantu baterwa buri munsi ibitero byiyongera, mu gihe wenda mu yandi magambo twavuga ngo tudafite undi turengera, tudafite gitabara, ariko twatekereje ko dufite Imana ishobora kuturengera. Dutangira, reka dusome ijambo ry'Imana, igitabo n'icy'Itangiriro, ibice bibiri duhereye ku murongo wa 15. Itangiriro ibice bibiri umurongo wa 5, harimo amagambo avuga ngo Uwiteka Imana ijana umuntu imushira muri iyo ngobyi yo muri Edeni, ngo ahingire ibiyirimo ayirinde. Umurongo wa 16, Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zaco uko ushaka. Umurongo wa 17, ariko igiti cy'ubwenge mumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa, amen. Natekereje ko tugomba kuganira impamvu zijya zidutera kwinjira mu bibazo.
ntituzaja kubona umwanya nanone turaza kuvuga n'uburyo dutabarwa ariko mbere dushatse gutangiza ku mpamvu zidutera kwinjira mu bibazo nizo duheraho. Hari impamvu zigera kuri 4 zazitera abantu kwinjira mu bibazo nikazo nasomye muri Bibiliya, ariko wenda hari abandi bashobora gucukumbura cyane bakavuga izindi, ariko nje nagarukiye kuri izo 4. Impamvu ya mbere izituma abantu binjira mu bibazo Bibiliya yatubwiye ni icyaha nkuko tumaze gusoma. Impamvu ya kabiri ituma abantu binjira mu bibazo ni urugomo. Icyaha n'urugomo ni ibikorwa bimwe ariko bitandukanye gato. Icyaha ni gatozi ni icy'umuntu, ariko iyo rubaye urugomo n'urenga umwe, ni icyaha cyagendewe inama, ni icyaha cyicariwe. Icyo gihe kiba kikiri icyaha gusa, kiba kibaye n'igikorwa cy'urugomo kuko bakigendeye inama. Icya gatatu gitera abantu kwinjira mu bibazo nasanze ari ukugeragezwa. Ube wakoze icyaha cyangwa utagikoze, mwigeragezwa umuntu ashobora guhura n'ibibazo. Impamvu ya kane ni ukupimwa, kugerwa, guca mu kizamini, nabyo biza bitera abantu ibibazo. Duhereye kuri iki cya mbere, dusomye uko Imana yabwiye Adamu mu ngobyi ya Edeni. Yamutegetse ko ibiti byose biri muri iyo ngobyi, biri muri uwo murima, yemerewe kubirya. Bibiliya yavuze ndetse nguko ashaka, ariko imubuza igiti cy'ubumenyi, ubwo bumenyi butandukanye icyiza n'ikibi. Iramubwira ngo ntukakiryeho, umunsi wakiriyeho gupfa uzapfa nta kabuza. Reka duhere rero kuri icyo cya mbere twavuze, ukunda icyaha kidakinjiza abantu mu bibazo, ukunda icyaha kidakinjiza abantu mu butayu, ukunda ikibazo kidakinjiza abantu mu ngorane. Bibiliya itubwira ko amaze kurya, asoromye n'umugore we bariye, bahise binjira mu kibazo. Nanone usomye ibice 3 ugakomeza ku murongo wa 17, hari amagambo atubwira ukuntu Imana yamubwiye. Yaramubwiye ngo kuko wariye, kuko wumviye umugore wawe kundusha, uzaniye isi kuvuma, kandi ibyo uzaza ukora byose uzaza ubikora urushye. N'uwo munsi abantu batangiye imiruho, n'uwo munsi abantu batangiye ibyago. Bibiliya itwereka ko muri icyo cyaha umwana yabyaye wa mbere w'ifura witwa Kayini akora ibyangwa n'Uwiteka, atamba ibitambo Imana itemera. Mbese mu yandi magambo tuvuge ko yari inkubaganyi, atakoraga ibyo Imana ishaka. Murumuna we Abeli akora neza, anezeza Imana, atanga ibitambo by'ishimwe imbere y'Imana. Usomye igice cya 4 ayo magambo ushobora kuyumva. Bibiliya itubwira gutya ngo Kayini ngo arababara, ababazwa na mwene nyina, kuko yari kubona Imana yamuhaye umugisha, Imana yamugasaniye, ariko Imana zija guhana abantu yabanjije kubaburira. Imana yahise imusangira mubwira ngo Kayini we. Usomye igice cya 6 umurongo ibice 4 umurongo wa 6 n'uwa 7 ayo makuru wayumva. Kayini we, wowe se wokora ibyiza ntiwogasanirwa? Ningahe mu yandi magambo yari mubwiye ngo iriya migisha zampa muri umuna wawe, nawe nukora neza ukitwara neza urayemerewe yose, ariko nabonye warakaye kandi urakaye nabi. Imana ngo iramuhonya, Imana iramwinginga, ariko Kayini ntiyumva. Bibiliya zitubwira ngo ahenda muri umuna we. Usomye muri Bibiliya tagatifu bizabivugaho ngo aramubwira ngo namuherekeze ngo baje mu murima. Amugejeje ngo aramuhanukira aramwica. Ngubwo rero ubutayu bwa mbere umuntu yagezemo, ngiki kibazo cya mbere umuntu yahuye nacyo ni ikibazo cy'icyaha. Impunzi ya mbere dusoma muri Bibiliya
ni umugabo witwa Kayini. Usomye nanone ibice 4 umurongo wa 16 Bibiliya igitubwira ngo uwo mugabo ngo Imana imaze kumuhamagara duturutse haruguru gato imubaza ibyo yakoze, aho kwihana, aho kwicuza, aho muhindukira, yahise ngo arakara aravuga ati ese ndi umwungeri wa murumuna wanje. Imana iramubwira ngo uravumwe. Hari ibyo abantu bajya bitiranya, mbere Imana ntiyabwiye Adamu ko yavumwe. Mbere Imana yabwiye Adamu ko azaniye ubutaka kuvumwa. Ariko uyu munsi wa Kayini Imana yaramubwiye ngo aravumwe, abaye icyamuke mu isi, abaye inzererezi. Ikijya gitangaza nuko iwe yaramaze kwica murumuna we, ariko akabaza ati ariko se uzambona ntazanica? Bibiliya igitubwira ngo Imana imushyiraho ikimenyetso, ariko iranavuga ngo ntiyakagira uzamwica. Mu yandi magambo dushatse kuvuga ko ngora nuko Imana ibyo uhura nabyo, ibyo ukorerwa, ureka Imana yonyine izahora, ureka Imana yonyine izaba igisubizo. Haleluya. Bibiliya ikitubwiye itubwiye ko ibyago byahise byinjira. Uyu mugabo wabanaga n'Imana, uyu mugabo wahoraga imbere y'Imana, uyu mugabo Imana yazagije guhonya. Nyuma y'uwo munsi Bibiliya iratubwira ngo ava imbere y'Imana, agenda yerekeye mu burasirazuba bwa Edeni, ngo ahunga mu maso h'Imana. Ayihungamo aja mu gihugu cy'Inodi, ngo ariko arashaka hatari Imana. Ariko ubundi muzi ko Bibiliya itubwira ngo Imana yacu ngo ibiri hose. Ariko rero yabuze yahungira, asaba Imana ngo reka ave mu maso hayo, aragenda yerekera mu gihugu kitari mu Imana. Nubwo Imana ireba hose, ariko igira icyicaro, igira hiza isura, igira hiza yirirwa, igira hiza irara, igira hiba. Hari igihe abantu bajya bayivaho bakava mu bushake bwayo. Nicyo Kayini yakoze. Icyaha icyo kizagikora kijya gitera abantu kuva mu bushake bw'Imana. Bavuye mu cyicaro cy'Imana mu ashaka ngo hatabona Imana. Guhera uwo munsi ijambo ry'Imana ritwereka ko ibyago byakomeje. Noneho rero kubera ibyaha dusanze ubuhunzi kera burabaye. Kubera ibyaha dusanze indwara zirabaye. Kubera ibyaha dusanze ubukene burabaye. Kubera ibyaha dusanze ingorane zose ziriya dutinya, biriya bibazo duhura nabyo byose uwo munsi bishika ku muntu. Umuntu aba yinjiye mu ntambara idashira n'uyu munsi. Ikintu cya mbere kidakinjiza abantu mu bibazo, abo turi ko tuganira n'abari ko batwumva, shatse kubabwira ko inzira ya mbere igeza abantu mu bibazo ni icyaha. Ikijya kindangaza, icyaha ni kibi. Hari umuririmbyi wavuze ngo hunga icyaha, hunga icyaha. Njya ntangazwa n'umugabo witwa Dawidi. Usomye Samweli wa 2 ibice 11 ugakomeza ayo magambo, Bibiliya itubwira ngo turacyari ko tuvuga ibibazo twinjiramo kubera ibyaha. Bibiliya itubwira ngo uwo mugabo Imana yari yaramutoranije Dawidi, imugira umwami wa Isiraheli, imusiga amavuta yo mu ihembe atarayo ya original, niko twashobora kuyavuga, amavuta meza asukuye, amavuta yo mu ihembe. Imana iramwimika, iramusiga, imugira umuntu ukomeye muri Isiraheli. Ikibemeza namwe abami n'abatware n'ingabo z'igihugu munsi zatinyaga Goliyati, Dawidi umugabo wari wuzuye umwuka wera, Bibiliya itubwira ngo aramusatira, amuca igihanga, insinzi itaha muri Isiraheli. Dawidi uwo duhaye tuvuga anesha ingabo z'abanyamahanga. Abafilisitiya bari babakoroneje, bari babategetse, bari bababujije amahoro, barahingaga bakaza bagakarandura. Ariko mu gihe cya Dawidi, kubera ubutwari Imana yari yaramuhaye, Dawidi anesha abafilisitiya, imbaraga zabo zirashira, arabategeka. Dawidi uwo turi ko tuvuga kugira ngo tugere ku mpamvu ze, tubabwire ikibazo cy'icyaha. Bibiliya itwereka ngo ibyo Sawuli yari yarasenye, Dawidi ngo arabyubaka,
asana ibicaniro by'Uwiteka, atamba ibitambo, agarura Imana muri Isiraheli, yubaka inzego za leta, yubaka inzego zo mu buryo bw'umwuka, ashyiraho abaririmbyi bashima Imana, bahimbaza Imana, baramya Imana. Ariko habaye umunsi umwe igihe abami ngo batabaraga, niho twari tuvuze hariya muri Samweli wa 2 ibice 11, igihe abami batabaraga Dawidi ngo asibira ku rugamba. Ngiki kibazo dufite mu matorero, ngiki kibazo dufite mu ivugabutumwa, ngiki kibazo dufite mu banyamasengesho, ngiki kibazo dufite mu bapasiteri, ngiki kibazo dufite mu bandi bakora imirimo itari imwe ariko mu rusengero. Iyo usibye rimwe uba uteye intambwe imwe yo gusubira inyuma. Iyo uteye intambwe yo kuja imbere ugira inyota yo gukomeza kuba muri buriya buntu bw'Imana. Uyu mugabo ngo asiba urugamba rumwe, abandi baje ku rugamba. Dawidi yantwari twavuze ya yindi yanesheje Goliyati, wa wundi abaririmbyi baririmbye mu ndirimbo zabo bavuga ngo Sawuli yishe ibihumbi ariko Dawidi yishe inzovu. Munsi umwe ngo arasiba ku rugamba. Iyo batangiraga umwaka bazaga bateguze urugamba ndetse n'umutegesi akarujamo. Dawidi ngo asibye, Bibiliya itubwira ngo yirirwa azereraho ngo arangiza umugore witwa Batisheba mukahuriya w'umugiti. Bibiliya iravuga ngo aramwifuza ngo aragenda aramuzana akorana icyaha nawe. Amaze gukorana icyaha nawe, Dawidi aho kwicuza ngo aje imbere y'Imana ngo asaba Imana, Bibiliya itubwira ngo Dawidi wa mugore amubwira kuko ngo atwite. Amubwiye ko afite inda, Dawidi ngo abura icyo ari bukore, agira ikimwaro umwami wa Isiraheli. Ikiza gikurikiraho yahise avuga ngo nibaje kuzana Uriya ngo kugira ngo aje mu rugo rwe ari w'icyaha gifata. Uriya umukozi w'Imana wagiraga ishyaka ry'ubwoko bw'Imana, aravuga ngo ntiyogera mu rugo rwe, yamuhendahenze kenshi aramunanira. Ndiko ndashaka kugira ngo tugere ku ntego y'icyo twashatse kuvuga. Bibiliya ikatubwira gutya ngo Dawidi ngo abonye ko bidashobotse atuma kuri Yowabu ngo amushiraho urugamba rwakomeye. Icyaha rero ntashaka kwiyama mu izina rya Yesu, kiza kibyara kikuzukuruza kikageza naho cogira ubuvivi. Iyo umuntu yakomeje kubikora bigenda byiyongera, ariko rero ingaruka y'icyaha nimbi. Ikiza kimara icyaha ni ukwihana. Dawidi uyu nguyu ntabwo twagiye kumwigisha cyane, dufite intego, ariko icyakurikiyeho Dawidi wa mugabo twavuze wari intwari, yaje guhindukwa n'abana be, yaje guhindukwa n'umwana we Salomo, Abisalomo akazamuhunga. Dawidi akazagenda atambaye urukweto kubera kuko yari yavuye mu murongo w'Imana. Rero ndagusaba ngo mu izina rya Yesu tubanze dukure icyo kibazo. Niba mushaka ko Imana idutabara, abakristo bave mu byaha, iyo niyo ntambwe ya mbere izayinjiza abantu mu byaha. Ariko usomye Zaburi ya 51 harimo amagambo ya Dawidi yo gusaba imbabazi. Apfukamira Imana ya Isiraheli, asaba imbabazi, abwira Imana ngo imukure mu mutima wahemutse, imuhereze umutima mushya. Imana yuzuye imbabazi irongerera mubabarira. Dawidi agomba ku ngoma, ariko mu rugo rwiwe ntiyakagende habura ikibazo. Burya abantu ibibazo byinshi duhura nabyo nizo mpamvu. Ariko nshatse kuvuga ngo umuti n'umwe gusa, ivuriro ni rimwe. Tuzatukuramo uwo muti kuza kwihana, tukoga mu maraso ya Yesu, Imana ikatubaraho gukiranuka. Nanone kubwo gucungura umwanya twari tuvuze ko ibindi bibazo duhura nabyo bitererwa n'urugomo. Abantu bakicara bagakora ibyaha by'urugomo, bakumva ko bugirira abandi nabi, bakumva ko bakora ibintu bibi. Hari biri ku nzego zo hejuru tuzi, hari ibindi bikorwa tutazwi, ariko byose byitwa ibikorwa by'urugomo. Icyaha cy'umuntu urenze umwe, icyaha cyicariwe kabiriya byakoze igihe cya Nowa. Somye ibice 6, abantu bamaze kugwira mu isi bakora ibyaha n'ubundi, bakora ibyaha by'ubuhehesi. Imana irababarira mu ijuru ngo yicuze icyatumye abantu. Ibwira Nowa ngo nabazi nkuge ngo mu giti cyitwa gofero, ngo kuko ari wagize umugisha kuwiteka, ngo naho abandi bose nzabarimbuza amazi. Imyaka mbahaye
n'imyaka 120 icyo gihe uzabubaza inkuge kugira ngo wikize n'umugore n'abana n'abakazana bawe. Noneho rero urwo rugomo irwo ruranagoye ntirujya rwihanwa kuko si wewe wenyine wabikoze ngo ufite aho ugarukira. Cyaha cy'urugomo kidakinjiza abantu mu bibazo. Ingabo ya Nowa yinjira muri ubwo butayu bwo kurimburwa n'amazi. Usomye hariya mu gitabo cyo kubara wahasanga amagambo 16 umurongo wa mbere ugakomeza ibice 16. Hari amagambo ya bene Kora na Datani na Abiramu ndetse na Oni. Bagira inama, bagira urugomo, baravuga ngo ntibakeneye kuyoborwa na Mose. Bibiliya ishitubwira ngo Mose umugaragu w'Imana arabahenda ngo ababaze icyo yabakoreye kibi, baramubwira ngo ntibyoroshye kudukura muri Egiputa mu buretwa babagamo. Niko abantu bacyo bamera iyo bagize urugomo n'ikiza bakorewe ntibaza bakimenya. Urugomo ruzarutera abantu kuba impumyi bakayoberwa iyo bava n'iyo bajya. Icyo Bibiliya itubwira iratubwira ngo baramubwira ngo ntibyoroshye, abahamagaye baramunanira. Ariko ndiko ndihuta ngo ifite intego yanje. Icyo Bibiliya itubwira iratubwira ngo Bibiliya ngo umugaragu w'Imana Mose ngo arabahamagara aravuga ngo uyu munsi Imana yiyerekane mu mwanya isi ngo irasama irabamira. Bagenda bataka abantu bose barahunga bava ku mahema ngo kubera ikiburogo cyabo bantu. Ikindi kintu kiza kinjiza abantu mu butayu bukomeye ni urugomo. Ni urugomo rugira uruhari. Abakristo bakirugira bakicara 2 3 barenze umwe bagatekereza ikintu kibibokora bari bakwiriye kukivamo. N'abandi ushobora kumva ijambo ry'Imana wese rimufiteho uruhari akava mu bikorwa by'urugomo. Icya gatatu twari tuvuze ko habamwo kugeragezwa. Habamwo kugeragezwa. Dusome igitabo cya Yubu igice ni cyambere dusomye umurongo waho wa 20 ngira ngo tureba aho hantu twumve icyo Imana ivuga hejuru y'umukozi wayo Yubu, cyangwa turahera haruguru gatoya twumve icyo ijambo ry'Imana rivuga uburyo abantu baza bageragezwa. Icyo Bibiliya itubwira itwereka ko Imana kiza yanga ko tugeragezwa, ariko icyo Imana izikora iziturinda muri uko kugeragezwa. Isi irimo Satani yari yihanukiyemo niyiwe kandi aziko afite igihe kigufi, ari mu bukode, aziko umunsi ari umunsi. Rero kubera izo mpamvu abonye urwaho intego ye n'ukugirira abantu b'Imana nabi. Nari mvuze ko dusomye mu gitabo cya Yobu hajya hatwereka ngo umunsi umwe abana b'Imana ngo bashengeye. Uhereye nanone ku gice cya mbere ngo Satani nawe arashengera. Ashitse Imana iramubaza ngo wabonye umukozi wanje Yubu, wabonye umugaragu wanje Yubu ko ntawe uhwanye nawe mu isi. Satani aravuga ati ariko se uzugira ngo aza guca ubusa, hari ibyo wamukoreye, wamuhaye biriya bintu n'abariya abantu, nta gituma adashobora kukubaha. Imana kuko yarize umutima wa Yobu iramubwira ngo biriya bintu byose bivuye imbere, ugenda umugirira ukubona, ubigirira ukubona, ariko kwimye umubiri we. Bibiliya ikatubwira ngo Satani aragenda arabirimbura. Sibyo duhaye tuja kuvuga muza abana yari afite abahungu n'abakobwa, muza amatungo yari afite yose. Umunsi umwe haza imbisi baramubwira ngo byose byarangiye. Ariko Yobu umukozi w'Imana wari uzi ko ari ku rugamba, ubutayu yinjiranyemo n'Imana. Haleluya. Ubutayu yinjiranyemo n'Imana, aravuga ngo maze Yobu aherako arahaguruka. Niho nari mvuze igice cya mbere umurongo wa 20. Ashishimura umwitero we arimoza, yikubita hasi arasenga ati navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wambaye kandi Uwiteka niwe utwaye. Izina ry'Uwiteka nirishimwe. Muri ibyo byose Yobu ntiyakoze icyaha, haba no kubihereza ku Mana. Amen.
ngubwo ubutayu nakeneye ko turi buganire, ngibyo ibibazo nakeneye ko turi buganire, ni ibibazo twinjiranyemo n'Imana. Impuhwe dufite gusa ni ugutekereza ko ibibazo dufite muri iki gihe, cyane cyane reka mvuga ubwoko bwacu, baravuze ngo ikinyoni kinini nguze ukimenya aho urinda, n'abandi barabifite hirya no hino, ariko abo mbashije kubona nimwe, abashobora kunumva nimwe, hari n'abandi batumva n'ururimi mbaye mvuga. Ikibazo nzangira ni ugutekereza ngo ese buriya butayu turimo, biriya bibazo turimo ntibishobora kuba byaratewe n'ibyaha, niba ari by'Imana itubabarire, kandi turi abantu. Ntibishobora guterwa n'urugomo, niba ari rwo Imana itubabarire. Ariko cyane cyane icyo nkeneye ni kubabwira ko igihe dushobora kuba tuburimo, twarinjiranye muri ibyo bibazo n'Imana nk'umukozi w'Imana Yobu, nta mpamvu tuzanesha mu izina rya Yesu. Haleluya. Bibiliya ikitubwiye itweretse ko Yobu nubwo ibyo byose byamubayeho, ariko yari yarabanye n'Imana. Imana iravuga ngo umubiri wiwe ndawukwimye. Bibiliya ikitubwira ngo undi munsi Satani ngo agarutse ashengereye hamwe n'abana b'Imana, Imana iramubaza ngo se wabonye ko Yobu namujijije ubusa, wabonye ko namuhoye agatsi, wabonye ko akomeje gukiranuka kwe? Bibiliya ikitubwira ngo Satani aramubwira ngo oya, ngo nta kintu cyo gurwa amagara, ngo buriya ngo amagara yiba kiri mazima, ngo ntacyo ashobora kuba, nta gituma adashobora kukubaha, n'ubundi aracyariho nyine. Imana iramubwira ngo yo, niba ubona ko ari ngombwa bikomeze, ariko ubugingo bwa Yobu ndabukomeje, ndabukwimye. Mu yandi magambo, mu zindi mvugo zimwe ziravuga ngo sinemeye kwapfa. Yobu umukozi w'Imana, umugore agera igihe amubwira ngo watutse iyo Mana ukipfira. Yobu akabwira umugore ngo tukaje uvuga nk'umwe wo mu bagore b'abapfapfa. Mu kuboko kw'Imana nihaza ibyiza tubyakire, tubivugirize impundu. Nihaza ibyago dutuka Imana. Ati uzareka ibyo bitekerezo, amukura muri iyo myumvire, amwereka ko hariho uburyo bwo kurwana urugamba bari kumwe n'Imana. Yobu ngo haba no kubihereza ku Mana, nicyo cyantangaje, kandi azi Imana. Mu yandi magambo yarazigana Satani, bigaragare ko yamenye ko ari Satani ishobora kuba yabimuteje. Cyatse kubabwira ngo umwanya wa 4 twari tuvuze ko Imana izipima abantu. Nta mwanya dufite wo kugenda dusoma ahantu, ariko usomye hariya mu Itangiriro ibice 22, umunsi Imana eja kugera urukundo rwiwe na Aburahamu. Bibiliya itubwira gutya ngo yaramubwiye ngo Aburahamu, ngo fata uwo mwana wawe w'ikinege ukunda Isaka, umujane ku misozi ya Moriya, ndakwereka aho uri bumutangire. Hazabaho numva abantu bagira amakomentari ngo Aburahamu ngo akasongwa pande zote, ngo ashaka icyo yota n'icyo yoreka. Ariko Bibiliya ntizivuga ko habaye igihirahiro. Bibiliya yamitubwira ngo bukeye mu gitondo ngo yamabwira umwana, ngo abwira abagaragu biwe ati nimuhaguruke tugende tujiyo tuja twerekeje ku musozi wa Moriya. Ikijya kindangaza kandi kijya kinezeza n'ubutayi twinjiranye mu n'Imana, ntabwo byari byoroshye. Umwana umwe w'ikinege, ese wogira beshiwe abafite abo kuja gushinja, ese gushinja ko boshinjwa n'undi, urumva ko umuntu ngo agende yicira umwana yakuye mu nda wo mu zabukuru. Ariko umugaragu w'Imana, kuko ubwo butayu yari yinjiyemo, izo ntambara yari yinjiyemo, ibyo bibazo yari yinjiyemo, yari yarahagurukanye n'Imana, yagendanye n'Imana, aragenda ashyitse. Bibiliya itubwira ngo asiga abagaragu biwe, asize abagaragu be, arakomeza n'umwana. Umwana aramucyambukana, aramubaza ati papa, ese ko dufite umuriro tukagira inkota, ariko si umwana w'intama wa Pasakariya? Yaramaze kuba umwana muzima, uzi ibyo baza batamba, yarabonye n'ikindi bagiye gutamba kibi kibazo. Ariko Aburahamu kuko yajanye n'Imana, asubiza nk'umukozi w'Imana, aramubwira ngo Imana yacu, Imana turi kumwe, Imana gatwinjiranye muri ubu butayu, Imana ndi kumwe nayo muri iki kibazo kindemereye, iri bwironkere. Bibiliya itubwira ngo Aburahamu ngo ashyitse afata umwana aramuboha. Yari n'umusaza n'umwana wiwe ubwiwe yari kumunanira, umwana w'imyaka 12 yari afite uburenganzira bwo kwanga,
ariko nawe araronoka kuko bari kumwe n'Imana ngo aramuhambira. Aburahamu ngo atora inkota ngo reka mwice. Ijwi rivugira mu ijuru riramubwira ngo Aburahamu ngo ntugire icyo utwara ku mwana wawe ngo namenye kukunda. Imana rero ntizitanga amanota itakoresheje ikizamini. Ubu abantu benshi, abakristo benshi baguye mu kizamini, bari mu gukoreshwa ka test gatoya, ugasanga kera ngo yavuyemo, ugasanga ngo yananiwe, ugasanga ngo yarushye, ugasanga ngo yacogoye, ugasanga ngo inzira ni ndende. Aburahamu kuko yari yarajanye n'Imana, Bibiliya iratubwira ngo Imana iramubwira ngo menye kunkunda Aburahamu. Haleluya. Menye kunkunda Aburahamu. Ngo ntugire icyo utwara uwo mwana wawe, reba nawe imfizi y'intama iri nyuma yawe mu gihuru, ugende uyizane ariyo icungura umwana wawe. Icyo tugiye kurangirizaho, turabasaba ngo mu izina rya Yesu, mu bibazo twagiyemo, mu ntambara twahuye nazo, tugomba kuba twarazijanyemo na Yesu. Nta kindi kigoye ko guhunga utarahunganye na Yesu. Nta kindi kigoye ko guterwa utari kumwe na Yesu. Nta kindi kigoye nko kuba mu nkambi utari kumwe na Yesu. Nta kindi kigoye ko kuva mu mugabane w'igihugu cyanyu ukaja mu kindi utari kumwe na Yesu. Ariko kugira ngo turangize ayo magambo, reka tuyasome hano mu gitabo cyo Kuva, turebe ukuntu Imana iyo yajanye n'abantu ibizi bakorera, ubwo tuzaba duhetuja ku musozo. Dusomye igitabo cyo Kuva ibice 3 umurongo wa 13. Ibice 3 umurongo wa 13. Harimo amagambo avuga ngo Mose abaza Imana ati, ningera ku Bayisiraheli nkababwira nti Imana ya sekuruza banyu yabantumyeho, bakambaza bati yitwa nde, nzabasubiza iki? Umurongo wa 14. Imana isubiza Mose iti, nduwo ndiwe, kandi iti abari kubwira Abayisiraheli uti ndiho yabantumyeho. Amen. Rero tugiye kubabwira ubutayu twinjiyemo turi kumwe n'Imana. Bibiliya itubwira ngo Abayisiraheli nyuma y'igihe kirekire Mose akoze ibitangaza n'ibimenyetso hariya mu gihugu cya Egiputa, ubwa nyuma Farawo arabarekura. Ariko kugira ngo akore ibyo bintu yari yabajije Imana, abaza Imana, ubu se abantu bazambaza kunkuye mu gihugu narindimo, ukambwira ngo ninze ngo nje gukura Isiraheli mu bubata, abantu bafite ubwenge bazambaza ngo ese ninde wagutumye, ninde mugabo uri hejuru ya Farawo? Abazi amateka n'ayandi bazi ko ari wari ufite puissance muri icyo gihe, ubushobozi bwose. Batekerezaga ko nta na wundi mwami wari ufite ubushobozi bwo kugira ngo nibura azabatabare abakure mu maboko yiwe. Imana yacu iramubwira ngo ugende ubabwire ngo niwe w'abantu wabatumyeho, kandi yari mubwiye ko ariyo gisubizo icyo muzakena cyose, icyo muzumva kibagoye, ndiwe nduwo. Mu yandi magambo yarababwiye ko ari Imana ishobora byose, ari Imana iri hose, ari Imana izi byose, ari Imana y'imbaraga zose. Bibiliya itubwira ngo Mose ngo ahagurukana n'iryo zina ageze muri Egiputa, kuko yari yahagurukanye na ndi. Bamubaza ijambo akabaza Imana, Imana ikamubwira ngo ndi. Mu yandi magambo ndi igisubizo cy'icyo kintu tutavuze kimwe n'ikindi ibyo baganiriye na Farawo. Icyo Imana yamubwiraga, yaramubwiye ngo icyo bazoza bakubaza cyose ndi igisubizo cyacyo. Bibiliya itubwira ngo ku cyago cya 10 barahaguruka bagenda berekeje mu gihugu Imana yabasezeranije, mu gihugu cy'Ikanani. Baragenda bakomeza urugendo, ariko bahagurukana n'Imana. Bwana Yesu wasifiwe. Bahagurukana na ndi. Bibiliya itubwira ngo baragenda ngo bageze aho ubutayu butangirira. Nanone abakomeza gusoma bashobora kureba ayo magambo, ni mu gitabo cyo Kuva nanone 13 murongo wa 20. Hari amagambo avuga ngo
b'abasikoti babamba amahema mu Etamu aho ubutayu butangirira. Uwiteka ku manywa yabagendaga imbere mu nkingi y'igicu ngo abayobore, nijoro yabagendaga imbere mu nkingi y'umuriro ngo abamurikire, babone uko bagenda ku manywa na nijoro. Ya nkingi y'igicu ntiyabaga imbere yabo y'ubwo bwoko ku manywa, kandi iyo nkingi y'umuriro ntiyabuvaga imbere nijoro. Ngaho rero mbega guhagurukana n'Imana byoba ibigeragezo, ko bagupimwa, byoba ibyaha twihanye, ariko tugahagurukana n'Imana tukinjira mu butayu turi kumwe n'Imana. Haleluya. Bibiliya iratubwiye ngo ku manywa Imana ngo yari inkingi y'igicu kugira ngo ibayobore, nijoro yari inkingi y'umuriro kugira ngo ibamurikire. Mu yandi magambo ni ukuvuga ko mu gihe cy'ibibazo, mu gihe bikomeye, mu gihe tubona cyangwa tutabona, mu gihe dushoboye cyangwa tudashoboye, ariko iyo twahagurukanye n'Imana, Imana niyo itubonera, Imana niyo iturwanirira, Imana niyo idutabara. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndangije mbabwira ngo iyo nkingi y'igicu hari ibintu yari yaje gukorera Isiraheli, ni nabyo tuje kurangirizaho. Icya mbere Bibiliya yatubwiye kwari ukubayobora, kuko iyo nzira ntibari bayizi. Inzira bayiherutse igihe cy'ingabo za Yakobo bamanuka baja muri Egiputa. Iyo myaka yindi yose yahisamagana, ntabari bayizi, ntabari barahageze, ntabobwiye abandi ngo muracyahanaha. Ikigira kabiri, Imana yari ije gukorera Isiraheli kuko bahagurukanye nayo. Bibiliya itubwira ngo Imana yari ije kubarwanirira. Usomye neza ibice 14 umurongo wa 13, Bibiliya ivuga ngo berekeje ngo ku nyanja itukura, babona igitero cya Farawo kibaturutse inyuma, abantu ngo bagira ubwoba baribaza batari kose ni iki Mose yatuzaniye. Nasomye agatabo kamwe kitwa Bongozi wa Kiroho, karavuze ngo ubwo ngo bari bazunguruswe n'ibintu bine, kandi ngo byose bibagoye bifite uburemere bungana. Inyuma hari igitero, imbere hari amazi, hari inyanja. Mu majepfo hari ubutayu ngo bukomeye batoshoreramo abagore n'abana ngo babwinjiremo. Mu majyaruguru ngo hari imisozi ya Barisefo, nayo ngo yari ishobotse, nta muntu wari kubona hakikiriza ibyo bitero ko ari bine ngo byari bibagose. Abantu bagira ubwoba, babwira Mose umukozi w'Imana, baramubwira ngo tubonye icyatuzanye tuva muri Egiputa, ni iki watuzaniye ngo tuze kurimbuka? Mose ngo asubiza abantu haleluya, ngo arabahumuriza, ngo arababwira ngo se ngo niki kibahagaritse, arababwira ngo ndimutinye, ngo mwihagararire gusa, ngo murebe agakiza k'Uwiteka ari bubazanira uyu munsi, kuko bari abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka arabarwanirira, namwe nimwicecekere. Bibiliya iratubwiye ngo icyo gicu cyari cyaje kurwanira ubwoko bw'Imana. Sifa kwake Mungu. Ngamba turwane nazo, ntambara duhura nazo, niba twarinjiranye n'Imana twizere ko izo ngamba zose zizatsindwa. Hari ikindi Bibiliya itwereka, icyo gicu cyari cyaje kubakorera. Bibiliya itubwira ngo icyo gicu cyari cyaje kubagaburira. Bari abantu basaga miliyoni 2, abo bantu bari kurya iki? Nta murima, nta buhahiro, nta kepfo ka ruguru, nawe bibaze bari kugira gute. Ariko gisubizo bari barahagurukanye n'Imana. Somye 16 muri kiriya gitabo cyo Kuva, Bibiliya izitubwira ngo bashyitse barasonza, bamaze gusonza ngo bacyamukana bose. Bari abagabo bagira imfane cyane, ubanza n'abagore babo batari baziretse n'abana. Baramubwira ngo iki nicyo watuzaniye, ngo tukiri mu butayu twajyaga, tukiri muri Egiputa twararyaga, twaranywaga nubwo twakoraga iby'uburetwa, ariko rero twazaga tubukora twariye. Babwira Mose ngo none nta kindi watuzaniye nuko utwicisha inzara. Mose umugaragu w'Imana haleluya, agenda imbere y'Imana arayibwira ngo abantu bashonje. Imana ishobora byose, Imana bahagurukanye, iramubwira ngo ndibyo kurya, uzababwire ngo ejo muzatoragura ibyo kurya ngo bizabananira. Ngaya mahirwe yo guhagurukana n'Imana. Ikindi ndimo kwibaza, sinzi ko abantu bari mu gutekereza ngo mu bibazo twahuye nabyo twahagurukanye n'Imana.
niba abantu uyu munsi bahaye barya, niba uyu munsi abantu bambaye, niba uyu munsi abantu bagenda, niba uyu munsi hari igihe gikorwa, niba abantu bakiri kuri iriya misozi, niba abantu bagiteranye, niba hari umuntu ukiri mu mazu, nuko twahagurukanye n'Imana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Bibiliya iratubwira ngo babona ibyo barya ngo byaje guhagarara bageze mu gihugu cy'i Kanani, bageze Giligari, Imana irabihagarika. Kuko iyo abantu bavuye mu buhunzi baje barya ibyabo, baza barya ibyo bejeje, baza barya ibyo basatse. Manu nibyo kurya byo mu buhunzi, nibyo biri Imana iri kutwohereza, abavuye muri Amerika, abo muri Australia, abavuye mu Buraya, abavuye mu bihugu bya Afrika bitari bimwe. Rero biriya nuko twahagukanye n'Imana. Imana twagira ikibazo ikatubwira ngo ndi sifa kwa Mungu. Ikindi nanone icyo Imana yari igiye kubakorera muri urwo rugenzi kwari ukubamwishya, kuko bwari gutayo ntanzuzi zari zihari kaziriya ziba amarango y'iwacu. Twebwe tugira irango rimwe riba mu masoko 15. Ibyo bintu babibwira abandi ntibabyumva. Bwari butayo butagira inzuzi. Kiyo Kanani yose hafi bamwe uruzi rumwe gusa ibamwe Yorodani. Rero abo bantu bari kumwiki. Bibiliya zitubwira ngo nanone usomye kuri 15 umurongo wa 27 bija bivuga ngo bageze mwa Etamu bahasanga amasoko 12 n'imikindo 70, babamba amahema kuri ayo mazi. Imana ibazanira amazi baranywa bashira inyota. Haleluya. Bibiliya ikitubwiye itubwiye inyungu yo guhagurukana n'Imana mu bibazo. Habe kugeragezwa, habe kugerwa, gupimwa, ariko ukamenya gusa ngo muri ibyo bibazo twahagurukanye n'Imana. Icyanyuma nanone Imana yari ikeneye kubigisha ngo bace mu ishuri ry'Imana. Usomye muri Kuva ibice 20 hari amagambo azatubwira ngo Imana yari kwimenyekanisha itanga amategeko ibabwira ko ariyo Mana yonyine, ngo bakura amaso ku bindi, bakura amaso ku bandi, bakura amaso ku banyabushobozi, bakura amaso ku bigirwamana, bakura amaso ku kindi kintu icyo ari cyo cyose. Ikindi Imana yari bahagurukirije no kugira ngo bayige, bayimenye, ibanyuza mu nzira iziguye kubera gucungura umwanya. Aho bari guca mu minsi 11 bagahuruka, ibanyuza mu rugenzi bazenguruka imyaka 38, aho bari guca ku minsi 11 bagahuruka mu gihugu. Ubu rero bavandimwe, reka twibaze abo bantu iyo bataje kujana n'Imana baba barabaye gute? Baba barariye iki? Baba barambaye iki? Bibiliya itubwira ngo haba n'imyenda ya ngo ntiyashaje, inkweto zabo ngo ntizashaje, kubera kuko bahagurukanye n'Imana. Bari kugira gute? Biriya tuvuze byose Imana yabashubije, ntacyo bari kwikorera iyo bataza kujana n'Imana. Ariko turangiza tugira ngo tugere ku musozo. Reka dusome ijambo hano mu gitabo cya Isaya ibice ni 43, naho niho turi burangirize umurongo wa 3. Umva amagambo meza hari. Tubane n'ijambo ry'Imana. Haleluya. Ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo kandi akakubumba wowe Israheli, aravuga ati witinya kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe uri uwanjye. Wirozeho wivuge mu izina, uvuge n'umuryango wawe, uwereke ko Imana ivuze ngo mu izina ryawe uri uwa Yesu, uri uw'Imana. Umurongo wa 2 Imana iraduhumurisha. Haleluya. Abantu benshi baza bagira ngo guhumurizwa ngo nugusenga mpaka ijwi rikavuga, iri ni ijwi rya Yesu, iri ni ijwi ry'Imana. Kuba Kristo babutse ubwa kabiri, kuba Kristo baza agaciro k'ijambo ry'Imana. Imana iraduhumurije mu izina rya Yesu. Bibiliya iratubwiye ngo nunyura mu mazi zaba ndi kumwe nawe, nuca mu migezi ntizagutembana. Amazi yuzuye ibivu, imigezi iwacu tuyita imivu. Irya mivu nk'irya iri mu buseruka buvira ikarimbura umuhana, ya yindi ngo nuyinyuramo wowe ngo ntizagutembana kuko ndi kumwe nawe. Nunyura mu muriro tuzashya
cyo kintu ndikiza cyumvikana iyo tutaza kubona ibihamye ngo tubone abagabo bari nk'aba Daniyeli bawunyuzemo ntibashya abantu bagiye bavuga bati tuyadukabya ariko ntituyadukabya dufite abagabo babinyuzemo ariko kimwe n'ibindi twaciyemo natwe ibyo twanyuzemo turabizi iyo tubinyuramo tutari kumwe na Yesu tuba twarahiye ariko Imana ishimwe ko duhari mu izina rya Yesu cyo gituma uriya muririmbyi w'iriya zaburi yavuze ngo sinzapfa nzarama kugira ngo mbwire abantu imirimo Uwiteka yakoze arahakanye haravuze ngo haba n'ibirimi byawe ngo ntibizagufata ngo kuko ndi Uwiteka Imana yawe uwera wa Isiraheli umukiza wawe nzagutangiraho Egiputa incungu na Etiyopiya na Seba nabatanze ku bwawe Imana yoreka amahanga menshi akomeye iyo twasenze Imana yo yatanga ku bwacu yo hindura amateka abo wari kugira ngo bagiye gupfa akaba ari cyo gihe babaho umurongo ukurikira bavuze ngo kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba uwo kubahwa nanjye nkagukunda nicyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe n'amahanga kayatangira ubugingo bwawe yewe tutinye ndi kumwe nawe nzazana urubyaro rwawe ndukure iburasirazuba nzakoranya ngukure iburengerazuba nzagukoranya ngukure iburengerazuba bavandimwe turiko tuganira muhumurike ndashima Imana ko mu bibazo twagize mu ntambara twahuye nazo Imana yaraduherekeje haleluya Imana yaraduherekeje twarabibonye nubwo twatakaje abantu dutakaza ibintu dutakaza uturere ariko ntitwatakaje igihugu ntitwatakaje ibyiringiro icyo twizera nuko ijambo Bibiliya itwushirijeho ritubwiye ngo Imana izakoranya abacu ngo batataniye mu mahanga ngo ibagarure tuje kongera kubaka igihugu cyacu tuje kongera kubaka amatorero yacu tuje kongera kubaka uturere twacu tuje kongera kubaka umurimo w'Imana Imana ibaduhera umugisha abakristo benshi batakaje ibyiringiro turimo kuganira abantu benshi bacitse intege ariko haracyari ibyiringiro yo yaravuze ngo igiti yo gitemwe ngo kirongera kigashibuka Imana ibaduhera umugisha bo twataramanye uyu munsi nundi wese ijambo ry'Imana rizageraho tugushubije mu ibyiringiro nk'abakozi b'Imana ibyo ntitubivuga ari amagambo tubivuga biri ku mutima dufite n'ihumure ry'Imana icyo gusa twizera nuko twahagurukanye n'Imana muri biriya bibazo niba utaragera Imana igihe ni cyawe warakereje ariko wibaze niba uriho nta buryo wari kubaho niba urya ntacyo wari kurya niba wambaye ntacyo wari kwambara niba uri mu nzu ntayo wahunganye nuko twajanye n'Imana Imana rero yaducira inzira ihabwa icyubahiro Imana yaturinze tuyihaye impundu turabashimiye abo twataramanye dushimiye mwene data umunyamakuru wacu mu ivugabutumwa twabanye muri iki kiganiro ibindi Imana izadufasha tuzakomeza kandi cyane tubatije umurindi wihumure mukomere muhumure mwisi imitima mu nda dufite Imana kindi rero abantu bibaza ntako tuzabaho twese mu ntambara tibishoboka kandi ntako tuzamera uko twari tumeze ariko amateka nahinduka kuri iriya Mana twasenze azahindukana n'ibindi byose cyane cyane tunababwira ko ari atari iwacu hari umuririmbyi yavuze neza ngo mwisi si iwacu duhumure ngo nibyo kwihanganirwa ngo kugeza Yesu aje hariya si iwacu n'ahandi si iwacu n'ahandi si iwacu Pawulo yaravuze ngo iwacu ni mu ijuru ko turabihanganisha muri buno buzima ariko tubihanganisha na buriya bundi bwo kuja mu ijuru Imana ibaduhera umugisha Imana ibagasanire Imana ibakomereze mu buntu bwayo Imana ibigishe kuva muri biriya twavuze mu butayu bw'ibyaha mu butayu bw'urugomo twinjira ubutayu twinjiranyemo n'Imana ko bakugeragezwa cyangwa ko bakugerwa kugira ngo tubone amanota nibyo twari twagombye gukora ivyo byose biremerwa mu buzima ariko tukabibanamo na Yesu murakoze Imana ibaduhera umugisha amen reka dusenge nanone Mana y'ubuntu n'imbabazi twongeye guca bugufi imbere yawe tugushimiye umwanya mwiza waduhaye n'ukuri ijambo ryawe duhora turyumva ariko dutegereje icyo ridukorera hari abantu bacitse intege
hari abantu bacogoye, hari abantu bihebye, impunzi ni nyinshi, imfubyi n'abapfakazi ni benshi, abantu bagorewe mu turere barimo. Ariko uyu munsi mu izina rya Yesu ubasure bose Mana, ubaganirize bose, ubahumurize, kandi wibuka akarere kacu wongere ukazirikane, ukubake imirimo yahakorewe ntikabe imigani, ahubwo tuzayiraga abana bacu n'abuzukuru n'abuzukuruza kugeza ku munsi w'umwami wacu. Turagushimiye ko twumviye kandi uduhaye umugisha, mu izina rya Yesu dusenze, amen.